Hari imbwa imwe ariyo mbwa yise Afande Kayumba Nyamwasa, ngo akamwita Nyamwasa, akaza kuri foreign, akaza kutubwira ko Afande Nyamwasa amaze iminsi 3 agiye abatorotse, bakagenda basansibiriza abasirikare bose ngo Nyamwasa ngo tumugereranya nk'imbwa y'igihomora. Nagira ngo nishyurire Afande Kayumba Nyamwasa ibyo mwamututse. Wowe wamututse, wowe Lieutenant Colonel na Colonel wagiye kwa abo bose bari ba kapiteni bamwe icyo gihe. Ni mwebwe mbwa, muri imitimbwe, muri imimbweti, muri ibipumbavu. Ikaze nanone aho tuba tugiye kugaruka ku nkuru ziba zigenda zivugwa hirya no hino. Munyemerere dutangire, ariko mbere y'uko dutangira banza wumve aya magambo. Ngo njyewe narengereye abana b'u Rwanda barimo kwicwa n'inzara, narengereye abana b'Abanyarwanda bari Mozambique, mubakurikirayo mukajya kubikisha, mwarangiza mukanabafungira business zabo, mukabateza imyangaro muri Mozambique, muri Zimbabwe n'ahandi hose. Abanyarwanda mukabamenya neza, iyo agiye kuri immigration agomba gutanga za ruswa nabwo bufaranga baba bamazeho. Sabo gusa, natwe bari mu gihugu hano muraduka bakaba tugeze tukagira ibibazo mu gihugu ho ntiwavuga. Mu Rwanda abana barangiza amashuri baba imbobo, bari aho ngaho bicaye barebana n'ababyeyi babo. Nubwo Sergeant Robert ashinja Perezida Paul Kagame kuba igihugu cy'u Rwanda cyagira inzara biturutse kuri we, ndagira ngo ubanze wumve aya magambo Perezida Paul Kagame yavuze. Kubera iki? Mu mirire, mu migaburire, mu bana bacu, noneho bikajya no mu bakuru, habuze iki? Ndababaza, nimwe mbaza mayors, ibyo mvuga murabibona cyangwa ntabwo mubibona? Eh? Murabizi, murabibona, murabyumva, cyangwa ni uguta umwanya? Reka nze mbegere niba ari byo mushaka. Murabibona, ntimubibona? Birahari. Kubera iki? Microphone we. Ibi ni ibibazo umuperezida we ku giti cye aba afite, ariko hirya no hino nk'uko hatajya habura ikintu cyaba cyagenda gica intege abantu, ndetse uyu Sergeant Robert nako akomeza kugenda akora ibiganiro bisa nk'ibirimo iseserezi rya Ian Paul Kagame. Ubwana bubona ubwa kapiteni, bwa majoro bugenda bwitwaye mu mamodoka muri Kigali, ibyo byose amafaranga urimo kugenda uvana muri za zigama n'ahandi n'utundi income zigenda ziyongera mu mushahara wawe, ni amaraso y'abasirikare bana b'Abanyarwanda barimo kugwa muri Kongo, amaraso yaguye muri Kongo. Aha nanone nakubwira ngo ni nuko dushoje ikiganiro, mujye mukomeza kutuba hafi, mutwereke icyo bita support. Murakoze, muri abantu bacu.